biro politike y'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Green Party baravuga rero ko bagiye kongera imbaraga mu bukangurambaga kurengera ibidukikije nk'imwe mu ntego y'iri shyaka ibiro babigarutseho mu nama nyunguranabitekerezo yabahuje baganira ku mihindagurikire y'ikirere no kubirebana n'urusobe rw'ibinyabuzima Perezida wa Green Party Depite Frank Habineza avuga ko nk'abaharanira kurengera ibidukikije bakwiye gufata iya mbere bakabibungabunga ariko bakanatanga umusanzu wabo mu gushishikariza abaturage guharanira ibikorwa bidahungabanya ibidukikije kwenye mnyango wacu twifuza yuko nabo bagira uruhare mu kuba bakangurira abaturage baturanye nabo ukuntu bagomba kurengera ibidukikije ukuntu bagomba kwitwara be tegeza gusa bya bindi byo bizava muri leta ariko n'abaturage hagati yabo bagiye icyo bakora niba ari ugutera ibiti babitere niba ari kuba bagomba guhinga neza bahinge neza no kuba tukoresha neza ibyo dufite umutungo kamwe dufite niba ari amazi tuyakoresha neza no kufata n'amazi y'imvura byose kugira ngo n'abanyamuryango bacu bagire uruhare mu kwigisha cyangwa se mu gukangurira n'abandi baturage baturanye nabo mu giturage bamwe mu bagize biro politike bavuga ko muri iyi minsi harimo kuvugwa imvura ikabije bagiye kurushaho kwegera abaturage kugira ngo baganire ku buryo bwo gukumira ibiza babinyujije mu buryo bunyuranye nkumbu urabona turi mu bihe by'imvura kandi n'ubundi yatangiye kugaragara nk'aho irimo kuzara imvura itari nziza hanjye rero nk'umuntu wa Green Party nkuko nabashije kubihugurirwa hano kwenda mu nteko y'abaturage wacu bakwa kabiri nanjye nshobora mu gusaba ijambo hanyuma nshobora kugira icyo mbasangiza ku baturage bagenzi bane byaba byiza buri munyarwanda buri muturage wese ahagurutse niyo yatera igiti kimwe kiba gihagije kubungabunga ibidukikije bisaba kurwanya gucimirwanya isuri kubungabunga ibyari biriho no kongera ibisanzweho kugira ngo twirinde ibiza